Ndabasuhuje bene data mu izina rya Yesu kandi nongeye kubaha ikaze muri umwanya mwiza twongeye guhabwa n'Imana wo kongera kumva ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo butambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Dushimiye Imana n'undi duhaye umwanya mwiza, reka tubanze dusenge hanyuma tube tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye umwami wacu Yesu Kristo yuko nta uhwanye nawe, uriwo kwizerwa ku buzima bwacu kandi n'imigambi yawe myiza ku buzima bwacu. Umwami ruhabwa icyubahiro. Ugize neza rwo kano kanya duhaye kukumva ijambo ryawe, n'ubundi bwo tuganirize kuko ni wewe wenyine ujye ubasha kumenya ibikwiriye ubugingo bwacu byatugira umumaro. Kandi nkuko ijambo ryawe ritamurikira ubusa, reka n'ubundi isozi cyo ritumye mu bugingo bwacu umumaro. Mwuka wera duhishurire icyo wagambire kuvugana natwe muri kano kanya, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nongeye kubaha ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya Ezira. Turasoma ibice 8, turaza gusoma duhere ku murongo wa 21 tugeze ku murongo wa 23. Haranditse ngo maze negekera kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi ahava, kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyiyoboze inzira idutunganiye twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose, kuko nagize isoni zo gusaba umwami umutwe w'ingabo z'abasirikare n'iz'abagendera ku mafarashi ngo badutabare ku babisha bacu bari mu nzira, kuko twari twavuganye n'umwami tuti amaboko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo abagire neza, ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanye abayireka bose. Nuko twiyiriza ubusa dusaba Imana yacu tuyinginga yemera kutwumvira. Imana yacu nihimbazwe kandi nihabwe icyubahiro bwa rino jambo. Turacyakomeje kuganira kunjije twatangiye kuganira inyigisho ivuga ngo imbaraga z'amasengesho afite intego. Imana yacu nishimwe cyane. Mwene data, najya ngo ukundishe gusenga kandi mu gusenga kwawe ujye usengana intego, ntugasenge gusa by'umuhango, ahubwo igihe cyose ubonye umwanya wo kwegera Imana cyangwa se wo kuba imbere y'Imana jya ubikora ubikunze kandi ubikorane umutima wawe wose, kuko uko gusenga kwawe gufite intego kurimo imbaraga z'Imana zidasanzwe. Bibiliya ivuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Bivuga yuko igihe cyose tugize umwete tugasengana intego muri twebwe, nta kabuza tubasha kubona kugira neza kw'Imana ku buzima bwacu. Imana yacu ishimwe cyane. Kandi biriya rindi jambo bivuga ikavuga ngo murasenga ngo ntimuhabwe cyangwa se murasaba ntimuhabwe ngo uko musaba nabi, bivuga ko igihe cyose dusenze tugasenga tudafite intego hari igihe tutabasha kubona inyungu ziva mu masengesho cyangwa se ziva mu gusenga. Ariko igihe cyose dusenganye umwete tugasengana intego muri twebwe kandi tugasenga twubasha Imana, nta kabuza tubasha kubona kugira neza kw'Imana kuza ku buzima bwacu. Nkuko dusomye iri jambo bitugaragariza neza yuko uyu mukozi w'Imana Ezira yahishuriwe imbaraga ziri mu gusenga kandi munagasengana intego. Niko gufata umwanya igihe bari bavuye muri Babuloni ngo bafate umwanya babanza gusenga Imana. Bageze ku mugezi Yehava arababwira ngo reka basenge biyiriza ubusa kugira ngo Imana ibagire neza, Imana ibategurire inzira, kuko mu nzira bagomba gucamo hari harimo abanzi benshi. Ariko afata umwanya wo kugira ngo ashyire Imana imbere. Mu kuvuga ngo gusenga kwe yashyize Imana imbere, bivuga ko hari igihe tujya dusenga tugasenga nabi bitewe wenda n'inyungu zacu, ariko ntabwo bikwiriye. Twi kuba dusenga mu gusenga kwacu mu isengesho ryose wasenga ukarisengana kubaha Imana, ukarisengana ukarisenga ufite cyangwa se ushaka ko icyubahiro cyo cyo kigaragara. Niko byageze kuri Ezira we yaravuze ngo bakiva i Babuloni yari yabwiye umwami yuko bafite Imana ishobora byose, Imana igomba kubagirira neza, Imana igomba kubaregera, Imana igomba kugendera nabo. Icyo kintu gikora ku mutima w'Imana. Iyo usomye hepfo ntiwagaragaza ko bamaze gusenga ngo Imana yarabumviye, Imana igendana nabo. Bivuga ko rero iyo dusenganye umwete tugasengana intego muri twebwe, igihe cyose ugiye imbere y'Imana nta kabuza, iyo ugiye ufite intego, iyo ugiye ukiranukira Imana, iyo ugiye gusenga Imana ukagendana umutima wubashye Imana, nta kabuza ubasha kubona inyungu ziva mu gusenga. Imana yacu nihimbazwe cyane. Hari indi jambo rivuga ngo
uko tuzafata Imana niko izatubera. Bivuga ngo ukwiye gufata Imana nk'inyembaraga, ukwiye gufata Imana nk'Imana ishobora byose, nibwo Imana izakubera nk'Imana ishobora byose. Ntabwo ari uko Imana yacu ari inyantege nkeya, ahubwo uko tuyifata niko itubera. Bivuga ngo ikigero uziho Imana, ikigero uziho cyangwa se wizera Imana nicyo ikwigaragarizaho. Ariko icyo nakwifuriza mwene data ni uko wakwizera Imana nk'Imana ishobora byose, ni uko wasenga Imana nk'Imana y'inyembaraga, kandi Imana iri hejuru y'imbaraga zose, nta kabuza izakugirira neza. Rero ndakwifuriza kugira ngo ugire gusenga Imana, gusengana Imana intego, kandi muri uko gusengana Imana intego kwawe harimo imbaraga zidasanzwe. Imana izanyuranya ibihe ku buzima bwawe, Imana izakora ibintu bidasanzwe ku buzima bwawe bitewe n'uko wasenganye intego muri wowe. Ntabwo dukwiriye gusenga kubw'inyungu zacu, kubw'irari ryacu, kubw'imyifurize yacu, ahubwo dukwiye gusenga kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare, kuko ibintu birimo icyubahiro cy'Imana nta kabuza bigenda neza. Ibintu birimo icyubahiro cy'Imana habasha kuboneka Imana ikora ibidasanzwe. Ariko igihe cyose usenganye irari ryawe, ugasengana imyifurize yawe, ugasengana bitewe n'ibyo wifuza, ibyo ngibyo akenshi ntabwo si uko Imana itazabikora, ariko akenshi mu gisengesho gisenganywe intego ririmo no kubaha Imana ritandukanye cyane, cyangwa se gusubizwa kwaryo gutandukanye cyane n'uko tuba dusenga dufite ibyo twifuza ku ruhande rwacu. Ndakwifuza kugira ngo utangire umenye gusenga gufite intego, nta kabuza Imana izagutabara kandi izakwitaho kandi izakugirira neza. Ndakwifuriza kugira ngo urusheho guhishurirwa uko ukwiriye gusenga, kandi mu gusenga kwawe ujye usengana intego. Ibyo ntabwo ari igihe twirije ubusa gusa, ahubwo ni igihe cyose ugiye imbere y'Imana. Bya byifuzo byawe ufite, ya mishinga yawe ufite, ibyo byose bishyiremo Imana, kuko nibwo bizagenda neza, nibwo bizatungana, nibwo Imana uzabona ubutabazi bwayo. Imana idufashe cyane. Reka dusenge Imana bwa rino jambo, hanyuma Mwuka wari urusheho kutuganiriza ndetse no kuduhishurira icyo yagambiriye kuvugana natwe. Turagushimiye Mwami wacu Yesu n'ubundi bwa rino jambo uduhaye, ushimwe yuko iyo umuntu agusenganye umwete nk'uko Ezira yabikoze akimara kuva i Babuloni, bafashe umwanya bajya bageze kugeza aho barasenga, hanyuma ngo urabigaragariza ndetse umva no gusenga kwabo. Natwe nakwinjiza kugira ngo reka udushoboze ndetse unaduhishurire ibyiringiro bizima, uko dukwiriye kuba dusenga bikwiriye, kandi kuko twamenye neza yuko mu gusengana intego harimo imbaraga z'Imana zidasanzwe. Reka umuntu wese ugende umuganirize ndetse umuhishurire, umusobanurire rino jambo birushijeho, kuko ariwe mwarimu mwiza ujya ubasha gusobanura ijambo nkuko bikwiriye. Urakoze, bisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, kandi umugisha Uwiteka atanga ukomeze we mu buzima bwanyu. Mwakoze kuri iki kiganiro hari ibyiringiro, ni ikiganiro ugezweho nanjye Ineza John. Ndabifuriza umugisha w'Imana kugira ngo ukomeze kuba mu buzima bwanyu, ndetse Imana ngo ikomeze kubashoza kugira umutima usenga, ndetse umutima usengana intego, kuko aho hantu hari imbaraga z'Imana. Rero Imana ibiteho muri byose, kandi Imana ibanezeze, Imana ibaremere amashimwe, Imana ibitwandike muri byose. Shalom shalom.